Ntabwo babidusabye, kuko njye nari mbizi ko ibyo bintu ngomba Bizaba. kubikora. Byanze bikunze, mu midugudu turamamaza, mu tugari tukamamaza, mu mirenge tukamamaza. Rero biravuze ngo ntabwo bari kujya kure n'undi ya OC Morale, bagomba kumubwira ati: "OC Morale, shyiraho, gira Shyiraho vuba." akantu. Ubwo rero nicyo cyatumye nicara ndatekereza, ndavuga ngo tugiye noneho kwinjira mu bihe byo kwamamaza. Sasa indirimbo ndi buhereze itorero tuzajya tubyina tugiye kwamamaza ni iyihe? Ubwo rero ntangira guhanga iriya ndirimbo n'izindi zitandukanye twagiye dukoresha. Twari dufite izo tugenda mu karasisi, twari dufite izo, ariko iriya niyo yabashije kujya gute? Kuvamo. Kuvamo, irasohoka, Nyise ijya ahagaragara. nkibaza idée yavuye hehe? Wenda turimo turaninjira kuri iyo ndirimbo cyane. Igitekerezo. Igitekerezo cyaje gute? Urumva yego wari ubizi ko amatora ariho, uravuga uti nka OC Morale n'ubundi mugani bazancaho bitewe n'ubundi bikorwa bisanzwe biba muri karitsiye, ariko idée yo, icyo gitekerezo Ese cyavuye kugira ngo n'uwanahimbye wandike gute? ukabireka, ukavuga ati ndumva bitaza, ariko bikarangira hari ibivuyemo, ubwo niho.